Chiyite byawe ngo tubambo na aka. Ite gutaba. Yewe makuru. Bite gutaba. Iyo wabuze imikino subiza umuntu. Ubuse yabaye ko ufite ingabyiri? Nini izi ngabyiri ziga? Nano nano buze ko ufite ingabyiri. Ibyo ngibyo bibazo bitumye uhagarara ngarega wafashe umuryango wawe. Urumva atari ibibazo rero? Umva. Hari. Nakubwiye ngo iyi nshuro sinkangika. Ndagucapa. Nakubwiye ngo iyi nshuro sinkangika. Oroha. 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 Ede. Ntawe tumenye ibibazo mbaza n'igitambuzo urumva. Sorry, cyangwa cyose cyanditseho ko ari cy'umutungo kiriho bigaruka akakimereza kandi ni umuntu unyumva cyane buri kimwe cyose namusaba ntamye ko yakikora ku bwanjye azubwenge se gusa gusa saho tukobwa twuduhwishe ubona nta kintu twakora bro uranzi kuri misiyo nyine nange iyo nkubwiye ngo bibindekere mba nange narebye umuntu unzi neza uzadufasha gukemura misiyo cya mbere kizima ukiwe ni sekretari wa bigaruka bivuzemo ahora muri biro ya bigaruka ikindi zira dokima zira z'ingenzi urumva ko n'ahandi yazibika atari hehe atari aho muri biro rufunguzo rubikwahe harigirwa rurimo hariya harijya barufite ariko akenshi aha rufite mu hariya nagira ngo menye niba harijya ajya rutahana bo nge rero ungiye gushaka uburyo nganira na bigaruka bisanzwe n'uriya sport ngo menye ko afite muri umuntu wawe impanga ufite ubundi bose nzabinjira tuzamenyekore prosawa ibi byo bindekere ndabizi kanjye kuryama ndumva hari ukuntu nanewe mukuntu naribi nge ndaza mu kanya nje kureba match ahubwo sawa sawa itangira umbwiye okay good sawa nare Patrick rero so makuru twa tuzi uko rwacu rikuyemo tumye umuhungu ntabwo araza ariko ntabisanga nk'amagambo umeze mutese
Katraho, nimzi na chivazo. Yeah. Yeah, you mean so much. I appreciate you, Patrick. Mbawa chakula felicitation aba yabana beza mubasha ku kumenteninga imitungo ya so kana nkiriya hotel brotherhood da bisa pomufite nini kumaze kugisenye noni kiste kuma gese byakire mu gahunda byakunze kebe eno zina le yimisiwa mu kongo mutorosi Nuko atari wowe. Iyo ubona ibintu byawe bimbayeho. Naje. Ndi muri biro musanze. Ndareba nsanga nawe mpari pe. Nta n'inyoni yari iri hafi aho. Ndinjira ndashaka ndashaka. Neza ngize ngo ba. Neza dosiye ya mbere wambi. Dokumenti ya mbere wambi nyigezeho. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
n'izindi mumi kandi afite mushiki wanje mbaye utata ntabwo najya muri ariko ni ibintu bimureba ntabwo ngiye binde urumva nanjye nakubwira ko ndamutse ari undi utata wenda nahera kuri izo mumi zimwirukaho bwo nkajya kwibaza ariko si byo nshaka kwemera n'uko kugira ngo twimenyane rero reka nkubwire nta byo kwimenyanira biraha mba twara abarongoyemo ntabwo mwaturongoyemo twarabishyingiye okay kigeri nyarwanda n'ibyawe birakureba nimba mwadushyingiye ntabwo bisobanura ko mutwinjirira kuva kuri geti mu korodoro mu cyumba kugera no hano njyewe rero mvugira usibye nkabigaruka ibyo wicara unabizi ibintu byawe byo kuza utuneka utangira kuneka ngo sinzi ngo ugitunguka mba nimba hari n'ikintu ushaka kumenya uciye kuri njyewe rwose nta n'ikintu nawe ndakimwe vuga ibyo uzi n'ibyo nimba hari n'ibyo ugenda ukandagira bikure naho njyewe icyo ko ryo njye nakwibwira ngo uyu muri umuntu rwose agende gake ugende kwitegurira kuko nawe ni umushakiro ntakore se n'ibindi urukundo urukundo ni otomatike ujya aho rushaka ashobora gukoresha imbaraga ariko ntabwo birangiye kandi niba ukoresha imbaraga reka nkubwire uri muri ako kongo twinjira ngo mu byumba iwanyu mbone mu buriri ariko wari tunamaze no kwinjira mu kongo cyumvuze uracyumva ariko noneho ngiye kungendana na filozofi ni uryamane ukoroge ntabwo uzajya umenya aho waraye nibyo fuso ok next time rero ntuzamumagaye kandi ko nzajya no kugura umuriro se tu kuko na na you are not of my type you know urugendo rwiza don't talk about that shit you know if you were not being your type my brother could not marry your sister I think you heard me next time make sure of your time na bari mu mire se bus ya uten turi ku utakava terapi dan amahirwe yo kumenya ufashe mu kimwe n'abantu yumva se iyo mba ni umuntu yashyize mu kumbwa gute umujinya yarariho uzubwira ubwiza ubwiza ukuri hagiye kure impamvu atuma umuhamagara isiyo yananirwe singiye kubura akazi kirisite ndeka mubwiza ukuri isiyo ihega biranga ibintu toto biroroshye cyane wowe keve ntabwo dukuriho uzi kwiba ntabwo ari ukwiba sinaguye kuri ukwiba niki ariko wumva ikintu urimo ushaka kubikora sibyo ndashaka yuko wowe ubijyamo reka ntaho ndimo mfite nakomeza hari ahantu urabizi uretse wowe ariko se kubw'inyungu yawe nkanjye mbuza akazi nkabura byose hejuru y'ibintu murazi noneho reka mwereke kugira ngo ibintu byoroshye sibyo wowe niba ari nk'ikiguzi ugishyireho ariko wumve ngo iriya dokima uzimye kuko ntizishaka rwose sibyo mbabare ziriya dokima ndazishaka cyane niba ari n'ikiguzi ndemera gitange amafaranga rwose amafaranga pe ariko mbabarire kandi ndakwizeye amafaranga se ayo wowe mba unyemereye kongera mbigerageze rimwe ujya wegerageza nta kibazo ndakwizeye ndakwizeye rwose Enyo ni kanza nje mbigerageze. Uzacunga. Sangerageze rimwe. Ni byanga pe. Kanza abantageze pe. Uwingeragereza kandi biri mu nzi yato. Nacyo rekatuye ko cyangwa. Sawa. Ya nzi ntama magane ku. Ari na. Sawa. Kugande ne ari. Sawa da. Sikuje wandeze. Oya. Mbona ngo ngiye kugiye kugiye ngo bari na kujije. Sawa. Wahere kiyo ndimo
Ha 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 ha